narasebejwe none twicaze nk'umuyobozi ubashakira igisubizo niba bishoboka wabyemera cyangwa se urinde alternative ya kabiri yo kuvuga uko twagikemura ariko niba ruko ngo tubicaze nk'umuryango tubahuze kuko ngira narakimbirane ntabwo dapretu uri umunyamuryango kandi uriya ni umuvandimwe wawe uko byagenda kose mama wawe yari abana n'ubumuga ari abana n'ubumuga ni mama wawe kuko yaba ari kose ni mama wawe cyangwa se papa wawe nawe umuryango wawe ni kimwe